ase audience nyine wihanganye ngo nukabako twagura mikiro cy'umuco okay wazaje umunsi umwe kwihangana aho kamfasha kwabona nawo gusho mutikona amafaranga kose cyo cyo buri munsi kuko gusho umuntu umwe mu minsi ya amafaranga 800 twagura mikiro cy'umuco iri ntabwo agira tukije noneho wafashe imyenda ya garafeli wawe n'umutangiye kugenda uyibuye oya wiyere wambaye abona ntumukwira neza ahita wumwereza uyi wambara None ugiye kugura. Oye, ntagurishe, ntabwo yamumaye ngo ngiwambara. Okay, nta kibazo. Urusaza ukavance kari ngiye mpite gatambukana. Wemeje iki se? Uzatugura ibikoresho twagura 2000 cyangwa ukabyizana twagura 6000. Nuko byizana mu kampa 6000. Ubukene niba bumeze nk'ibigeragezo yo yanyuzemo. Sinabyanga ni cyumweru kimwe cyangwa bibiri. Ni ntiyahura. Najya kwiba. Ariko se shaka kwiba bakagufunga kugumaza mu imyaka 100. Hey! None se umugabo ariko tukirimo tuzashobora no kukwishyura ushobora ngira ibyo doraza bizagenda bigenda amakuru amakuru ni meza ariko naguhamagaye kuri telefone bakubona telefone yego none hanjye nyine ubwo hari ikibazo cy'amarezo ko urimo nari mu rugo na amarezo ajya akunda kugura cyane telefone ukayikura se nagomba nayikuye wenyine ni ikibazo cya network okay nyine nagushakaga biba ngombwa ngiye ko nza kukwirebera kuko nari umukene nari nagutomboye yego nyine nari nakubuze kuri fone mbona yuko ari ngombwa kuza kugira gute kukureba ahure none se tukahurira umwanda ubu ni njye urushe kureba kuko ngiye nari nje kukureba kuko nari mukombwe oke mbwira nari aha nese mu buzima busanzwe neza ubu nshanze neza se ubibona se ndimo kubibona ko meze neza iyo ndabona ari neza to Samugaye ko nyine tubona amafaranga tuzayamo. Umuntu yafashe izindi ahamagara amafundi agura sima. Ibyo byose nari barabwira ngo nzayabahe n'inyabona. Kuko nta kintu ubwo gihe murimo tukareba uburyo tubona amafaranga kugira ngo tumenye. Azi mama akazi. Tuba kwa fe. Iyo ngize imana nka kubita nka mugi. Ibiceri byiza. Ubuzima mama ngo nabaye nkaritse. Warabizanye buri cyo bikora hano se? 200. 200 nyine. 200 yakumarira iki? Ubu se wogosha abakiriya bane ayo si 400. Ni kujyanye n'abakiriya abantu babona icyo kibazo. Ase ari udiyesa nyine wihanganye ngo nukabako twagura mikiro cy'umuco okay wazaje umunsi umwe kwihangana aho kamfasha kwabona nawo gusho mutikona amafaranga kose cyo cyo buri munsi kuko gusho umuntu umwe mu minsi ya amafaranga 800 twagura mikiro cy'umuco iri ntabwo agira tukije cyo cyo mucaje kugura 800 cyane rwose asa kuri ndo zafite kwihangana bose ni kamuri cyakora amafaranga mu gihe yabaye make ni cyata ni cyabira hano epfo kwa Veda kuri ndo ari kugura bagomba ngo yakigure ni Veda Mă gata, mă sunt de Mă ce rog, vă cum Și mă rog, mă mai ceram pe mine, mi-e bine, ce-mi spune. Au pus, că nu se vede cu armii ce-am dat. Se vede la care s-a făcut cu mine. Asta e să-și fac. Da, șoan. Interimeze, mă. Voi oameni tare iese? Vreau n-are cu conova, te gândă cu imun să trebuie gata. Ha! Tu s-a îngira? Ego. Navuze ko turi mu gifungo mu gifungo se bivuze ko uyu munsi urihangana urakora icyaha turasangiye kuko umva meze nayo umuntu ape aya azankoresha icyaha aya babarira urihangana urakora shehe muzima yego uragikora aya satani nese ko shehe suri sheri wanjye we are power none yuri sheri wanjye wenda nubwo utari umusilamu ukaba uri umurokore nge nkaba ndi umusilamu ngo bivuze ko sheri wawe afunze nawe urafunze oya ntago mfunze rese nge ndi umwisilamu ntabwo mfunze kaseka kunkoresha amakosa urihangana urayakora urihangana uyakora amakosa oya icyo cyaka se nagikora uragikora nukuri aba data oke basi nganye yera agafunguzo none we ngende njye guteka ariko turi bwa bisangira ibyo ndi bwateka ya makosa ndi kwanga niyo gushaka kunjyanamo ugiye guteka ndi mu gifungo yego oya urayakora hapi nasengiye
ko mubize arakaza ufite ha ni nasyagaga barahasenye hanyuma mu kirambaho Kiramba barayimuye bashyiramo cooperative kandi barambiye ngo ngiye nta myaka afite yo gukora muri cooperative ese cyo merero oreka mbabwire ikintu kino murimo kuganya hanyuma ko mufutanga muri kuganya kuba kwishaka mbisubizo kukabiye umuryo kwese tujya turya kandi buri wese afite ikintu yakoze n'icyo yazanye n'inzu yaze gukora akazi ngo bamushyize muri cooperative ari gute tutajyamo tukabona amafaranga ese imyaka cooperative ngiye guhera nayo mfite Mujye muzana ibyo byo ku ruhande nge nzajya mbatekera siko n'ubundi ugaragara nk'ikigabo wajye ukabije mfite imyaka myinshi cyane umuntu wahitanye wahita abona ubugufi mfite bagahita bavuga ati kari akantu n'akantu ubugiye horera nzovu ntaga gusumba kandi cooperative zi wa mugani kiro ntabwo wajye kuzana umuhashyi wawe nawe uzane ayawe kandi umwana umwana si umwana bibira tubera pe igifu cyangwa ikintu kijyamo wagira ngo ntabwo kiba kijya kitwaza ngo kandi ndi umwana umwana si ntabwo hofera agofera buri munsi ubwo nyine wagutumara iki wagutumara iki wageze byombo ngana batekera ngabagabuye sha bizaboneka guteka n'uwo bitunani twabonye ibintu ugomba guteka cese byombo ugomba kuba mwabaye ngunzu buriya nka mama jana akumva ukuntu muri kuvuga ngiye kubera ndi petit frère wanyu mujye mumbwira ibintu byose byo mu rugo mukuru ha petit frère urahanga mugiye kujya ntakurusha kurya ntabwira amapapu gitereye twabonetse nta muri umuntu w'umusaza wose ari abasaza Uzabe ngo ufite menya no kuyikora umenye kuyirwanya kugira turi kuyatuva Nyafite se nyina afite imbaraga ako umwana ugenda cyo muri cooperative ari fwe ishinga sewe shaka kimasa aha umuntu ni baraga zo kwica kimasa ni gute umbwire ni muri baraga ko yana kwica ahubwo nawo bwa ugomba niba wiba niba urabigenza gute ukora nako bakuye akoresha kugira ngo uzajya nawe warushe umushomeri uvuga nako turagufite kose yako tadu kura amafaranga wewe warajyazanye se ntabwo nayazanye ariko kuri ariko amafaranga kuyabona kuri ngiye nk'umwana biragoranye sinajya hariya ngo nakakazi bakame nta mwana wicuka imasa cooperative maze gufatana zinyenye tekinike nagiye muri filimi nzibona azikoresha ariko nubwo murapanga izo idi zose uki ko umusubije agenda nazanye amanda zitwariye uwo munsi wanjye tugomba kukatamo ndi minsi kuki cyane ngomba kuzatanga nandi tosho ngomba kwanza guha umunsi wa mbere gutwe ko ibitekerezo kimena kigiye gutangira nona ibyabaye ejo bundi byarabaye ariko nakari fresh bitaba fresh ejo ko ari imandazi tuzaza kwagira buri muzima ubugira yo ubuse muro ngiye ko nyikora muri cooperative nako hari aho ibyo byanyikora ubiretse vuga ngo ngora ngiye sibyo nazanaga kuki tutabibaraga ngo nange twayibariramo hari none mubare ibifu byanyongere ibyo byabite mwe muruza se muri inka muratajya gutekereza uyu mwagiye muri cyera byongere bigaruke se mutekereza ibyo muri ubu ngubu ko ryo giye tugeze ngo no kutujya imitsi turi imitsi wowe ntayo mufite no mwuka uruka guha hajyari uruka kuzana ikintu cyo kujya muri nonzu jyari karuna agira hahe Aruna yabona si wamenyana yakira. Hey Lemon Parang. Ibyo kose sinaratinyuka no kuri kora. Ko kujyana mu rugo ugiye guteka. Bega amabara gaba nkoze. Ndese cheri basturango. Ndakunda cyane ndetse. Ngani imbu nkunda. Ugiye ibintu byose wambwira nabyemera ariko wavuye kujya gukora cyo cyane. Nimbu nkunda rero. Nimbu nkunda. Imaga funguza nje guteka nje kurya. Kose shu. Igiye ntabwo hakaniye. Wambabariye ku. Wambabari. None nibaza abaturanye bumvishe ndi gukaranga. Ba bose nabumvisha ukuntu natetse onago nariye ndireka ngwire nuzo none se ubwo urumva bigenda bite sha urashaka ubundi buryo rero ko ngiye nabo nakemera gukora amakosa nyareye ngiye cyo nshaka ni ukurya kandi ndashaka gutangira na kandi nanje naguhakanisha yes we okay nimba wamakanisha sibyo ngahe mama amafaranga nge kurya muri restaurant
none wongeye kuko ndumva afite inzara nyine ngagira ukundi igenda kugiye iryo kosa na sinarikora cyo kugwa amafaranga ngiye kugurirwa umuntu ngende mu gifungo no never urabona hanasinze oya ntabwo utawasinze ariko ngo ari kerezwe yajyanaho afyo nikiri mu mutwe wawe kanyo nayo kijyana ngo ntange mbandimo gutanga cyangwa namuvwa byabananiye gusigana kwabaye kwisha mureke buri wese ajyihahira yirwaneho kwese duhurira ngo twariye ko n'ubundi gaze yarahenze ibintu byose byarahenze no kurya urabona ko tutangira kubisiganira ubwo nyine umuntu wese azihahira tukuye amafaranga guhaha none ko ndikubwira ngo dufatanye mukabiguhubiramo amafaranga yo kujyana muri resitora ahubwo twebwe twayashaka tukayateranya tukajya turya twitekeye hari ibyo byo mutari kumva se twanze kubyumva ahubwo niwe tutari kumvikana nta kuri ino nshuro byonyine ntahandi nzajya kubikoresha amakuru aya aya ntabwo ibyo nabyemera ubwo sinzi ukora icyo ushaka gusa nakosa nako ntabwo nabyumva urayamba njya kukugurira ibiryo muri resitora ndi mu gifungo no kwinjira muri resitora ntabwo ubwo ni icyaha shehe nkanjye muzima ndetse shehe ni ukubera iki basi ntabwo ari wari ubwawe winjiyemo ni njye winjiramo ibyo ndabyumva nibyo uri kuvuga birumvikana ariko ntibishoboka udategereza urashaka ubundi ndashaka nyine ubundi buryo ni uko amafaranga ajya kurya nta kindi nyemeje naguhakaniye niba utabyumvishe nta kibazo nimba byanze nabirekana igendera ariko ndakubonye ushaka gukora icyaha igendere kandi mu mahoro amahoro wowe igendere ikomereza igendere utazangusha mu byaha sha twarabamenye amakuru ishari wanjye bashaka kunyoboza inkoni y'icyuma ngewe ndi kubabwira wabyemeye nanjye nabyemeye ariko ngo ariwe niba uzabanza guhaha se bintwaye iki ngewe ujya ugira uruhare mu irya ryanjye nawe ugira uruhare mu irya ryanjye uburize buri wese ko yazanye ngewe ugira uruhare mu irya ryawe usatiyore none umpinga ngo ugira uruhare mu irya ryiwe ngo ugira uruhare mu irya ryawe duke twese duhurizemo sumva mu irya ryawe uri mu irya ryacu ok nta kibazo tubyakire gutya urabyemeye ko tugenda dufatanya buri muntu wese niba abona utungana ukunda ari wowe utungana ukunda duhurize hagati nta tungana utu twese ibyo twabonye ibyo tuyatuza ushobora kubona ibiro bitanu njye nkabona iroba ntabwo ushobora kuzanira wowe njye nkazana ibiro bitanu ngo dusangire aya ntabwo uzaba utubeshye ngo uzane ibingana tuzapima no ku munzani mbega ngombwa dukoreshe urwembe niba ari akantu gato dukatisha urwembe ok nta kibazo nzagenze n'ibingana n'ibyanyu hari urya nkawe amapapu iri gutera magi ntabwo uri wese uzi inyungu utabona ese sinzi niba umwanyigishije kurya cyane kuki tureke kwizima amagambo mu kanya zikaza kutwica tutagiye tugiye sawa kuri shehe we si kujya nkumura muri sikaritsiye se eee mbese kandi nkumagaritse se kano kantu n'ugashema tuvugane yewe ngo se yakira karebe dore nta gapira kira we kirebe ndi kugura imyenda se bose wanjye kubizi ko tuzi muri kigali ase wapfa cyangwa wakibye nako oh ya kagapira nako nakibye uko ukabona banza ugafate wowe mfunga mwiza ako gapira grand frere yarakambaye urukumva dore ni ukwezi kumwe akambaye karangije karamurenga aravuga ati kose igenda ushaka uzashaka umuntu ukagurisha nanjye navuga ati noneho wafashe imyenda ya grand frere wawe none utangiye kugenda uyigurisha we yari wambaye abona ntumukwira neza ahita wumwereza ujye wambara none ugiye kugurisha oye nzagurishe ntabwo yabumuye ngo ujye nkwambara kandi buriya shege nabibonye mba se nyine nkubaze ikibazo wowe aho kujya kwiga uri kugenda ufata imyenda ugenda uyakugurisha utangiye kwigira nk'abantu bagenda hariya ngo nicagwa ni iki ibara bagenda baba agacagwa nyine nakacagwa sha akangaka nakacagwa dore ni nka z'abazungu sizi imyenda y'abazungu karebe sha kakubite baba bayitonze kubita guri ntukabona karakomeye agasanga kandi wuko kwa karori anyamaye nka data karori se n'ahantu hepfo birahuye nuko jaride meza ok nta kibazo rwose ndabyumva hanyuma rero amafaranga yo byifashe bibi amafaranga ni 600 ku kwezi 600 ku kwezi ariko mu gihe cy'izuba gusa wenda mu mvura mukazayatubura kuko urabizi jaride mu gihe cy'imvura urumva ibikura buri munsi uzi utema none n'ejo ugasanga byameze n'ejo byameze 600 ku kwezi kose koko izi wacu ntabwo zikora cyane cyakora zikabiri nka kabiri mu kwezi noneho amafaranga n'umbwira amafaranga ugira ngo mpange nawe ukodesha ibikoresho byose bivire muri mwe nibyo fureshi kuko urumva nta bikoresho ugira bisa kujya gukodesha yewe ntarabona akanya akaba nakohereza umuntu akaza akabyinkorera
tugwaye bikoresho ni 2000 gusa. Ya bitandatu no mukagabanyamo? Yes, kurugwa ni gihe. 2000 gusa akabiri mu kwezi. Ubu nzaza umunsi nkore 3000. Nakubwo nibi biri kuko ibyuma nanya bikodesha. Sere kumva atari amafaranga menshi. Oya nta amafaranga ari mu rwose. Urumva kugura jaride zituma hasa neza. Kujya nanjye ujye mwunge guhitamo jaride si. Kandi ibyo ngibyo bisaba iki? Bisaba ibintu nyine ubwenge bwinshi cyane kupa ugo hindura mu design kwa ha. Yose ni ibintu byagatumye amafaranga uhita yongera kugira ngo ugende neza. Ndumva bitaraneranye rwose. Vyo magambo ushaka. Je ndashaka amafaranga inote ya 2. Hoti ya 2? 2 rwose atavuye ni kiri cy'5 kuburyo uhita yamereza ngiye ngahita nigenda nkaguhereza ikintu kizima. Gifiti. Oya nako gakamwe ari kukambaye nawe muri skirt wajya avuga ati cyaza wambaga pira kwiza aguye inote y'igihumbi sipose igihumbi tayari ahubwo se ngo se murumuna wawe kuba ufite imitwe imwe nawe byakubera kabisa yego ufite gahunda ryarise ejo mu gitondo nejo yego mwe mukana ari ntegeje ubu n'uzo ubona ngo ngomba ndikogosha ntabwo ariyo target igiye nize ibintu byo gusuka ubiye no gusiga inzara ndi mubi nizere ko uzansuka neza gusuka nguko kubireba se ndi kukubesha certificate nyikwere ikintu ko nakize mu rugo ukumva ko nize mu guzaye imbaza certificate bayifite gusuka gusiga inzara udutwista utu dread bana ngutu ngutu abantu tuntu kisha ngusha ntwe tuntu twa tumaniyeri no twa tuntu ko dusaro gende usa neza wa mukobwa dukora se byigira bigushiraho okay nta kibazo mu rusaza uga avance kari ngi mpe gatambukana wemeje ikize uzaba tugura ibikoresho twagura 2000 cyangwa ukabyizana twagura 6000 nuko byizana mukampa 6000 okay nta kibazo ngiye kugwa avance 3000 aho tangiye kugora ngiye mpa avance 4000 biruza bimbi bintu nabisoje Mvuga ko yawe nyine muri kuntu kodesha ibikoresho ni kugira ibintu binoro. Ibitatu ngiye kuguha andi nzaya bonye. Andi bitatu. Ikiza nyawe ko wansigaramo 2 nange bini nkayajyana. Ntabwo byakunda. Sha, ntagahunda n'ubundi nari mfite, shaka undi muntu. Umva bose, wowe uretse ariko sa, bose twaje kumvikana. Wowe yafata umupira wawe umereze igihumbi cyanjye. Igihumbi. Sha, nange ndakeneye. Nakubeshye. Kandi nabonye afite yuzuye. Ara burahangaze fite amafaranga note ya 300 ngo nibiceri 300 nyine cyeretse basta boss wange washatse no muri script yanu kuri 1000 umva amafaranga ndi nayo ariko konti yange yagize ikibazo barayiborutse bampaye iminsi 15 se kari myinshi kandi amafaranga wanyakeneye aka kanya oya wikansubiza kuko kabaye akawe urikumva wayeme ntago wayemeye amafaranga kuba nemeye 1000 nakemeye ubwo ushaka abantu yapfuye kuguza nzayaguha igikonka by'ibiceri turwasa andi nzayaguha nyuma y'iyo minsi 15 mvuye kuri banki nyine mvuye gufunguza iyo konti yanjye nyine kubera yagize ikibazo yego cyangwa aho nyamara muri sikaritie yego nyine nabize n'uzanyambura ko yamereza umva 25 nayo nabo kuri guhenda nawe ja oya ntaga ro guhenda eh nayo nyane ayo ngaya yarahagije okay kandi kiko kuvuma se byo kandi je so muganda je mu muganda kandi ukeneye ko ngusuka mu gitondo uguye ku munsi mwiza noneho ejo ko ari umuganda nta kandi kazi nari mfite yamegeye nde kugura ibikoresho mbirarane okay nta kibazo ntabwo nari nyafite nyine mu ntoki ndabishyira kuri telefone ubwo ejo mu gitondo nzaza amafaranga yamenya ararane nka saa moya za mu gitondo ubu ngezeho okay narima nimero zawe ndakwiye gushyiriraho god have mercy upon us ndabiye kuri Murundi ndagira muhira namaze kubona ka message kugira nce mu mujyi imiti ngo ibikoresho ni nakibazo ni nakibazo ngiye guhita nyagushyiraho ni mu rundi ni mu gasanga ya rusanga rero sawa merci ngo imana ikurinde amahoro yego kandi kanange ari utuntu narinde mu hano ariko ngiye ndumva nakugoye kuko 2000 ni byinshi numara gukora nzaguhande kandi nukora neza no mu rugo babonye uko ukora bana ugiye gukora neza cyo kubitekereza kuko ngiye jaride nakuze rwose ngiye ndi umujagisiyo uri international ureba hari mu Kiyovu ninjye wagiye uhakora nungiye ni umuntu abishaka nka zira jaride zane buri gati nagenda ngakuramo isura y'umuntu hano kubandi papa wawe hano mama bose ngiye ngo ubyo nkuramo uri kumva bayi 2000 nta gihombo rwose waba ufite we ni we nkene ariko ndi kumva 2000 nke rwose kadukorane neza nundi tuzaba tugenda twivugana ari pa kufa ku nyine ya pa ku yatanga na bo ufite code Ese nani ufite mu ntoki? Kanyumvira wa mucuruzi. Niba se nta code ufite. Ese agapira kamwe wajya kugashakira code aha namwe rero tujye twumvikana. Ubona hari wowe. Ibi si byo leta iri gubashikiriza ngo mushake amakode ibintu byo kujya dufata amafaranga mu ntoki no. Nimba utabyemera bigende. Akora basi reka nkubwire nyine code yo. Iyo code.
Are you playing? What type of playing is this? This is playing. It was at this moment that he knew. He fucked. Let's take a look at your bonnet. Imbaragam are courageous. Sivarizo Mzaja Muko is a Kuyango no one to be on Jerry Bonetti Muji, my friend and I are born. Are you on Jabs Avuni? Nendevi Tavuni. Okozi? Anna could you do that? Nini mutake? Si wose wabihisemo. Ariko nanone mwavuze ngo uko bizajya biba bihari. Wari wowe sano yateka. Ninde yateka se muri twebwe buhari. Si muto. Nje ko isafuri nje hagize umuntu akasanga ndiko isafuri urahanga yavuga ngo. Ubusereka maze mwaze ko arabuze ibyo gukira muri isafuri. Yabonetse rwo bikore. Kandi nawe wabyemeye. Nazanye imizigo myinshi kubarenza byo byo guteka ni muze kuyavuga. Ngumvikana ngo twese tujye guteka. Cooperative. A few moments later. Yes, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm Hello? Masaka gufutura narahagera. The earlier we realize this, not be juju be that. Yeah!